nabasuhuje mwese mukomeje gukurikira ibiganiro bya TV10 nakaba rumwanya w'amakuru mu Kinyarwanda namakuru mugiye kugezweho nangiye kubw'Imana Vedaste aya makuru tukaba tugiye kuyahera makuru ajyanye n'ubucuruzi aho kuri uyu wa kabiri urwego ngenzuramikorere rukaba rero ngo rwatangaje ibiciro bishya by'ibikomoka kuri peterore aho kuri ubu ngubu guhera mu tariki ya kane ukwakira igiciro cya lisanse kitagomba kurenga amafaranga 1822 kuri litiro naho mazutu ngo ntabwo igomba kurenga amafaranga 1620 kuri litiro mu itangazo ryashyizwe hanze kuri uyu wa kabiri rivuga ko izamuka rishingiye ahanini kwihindagurika ry'ibiciro by'ibikomoka kuri peterori riri kugaragara ku isoko mpuzamahanga ibiciro byaherukaga kuzamuka muri Kanama uyu mwaka aho kuva icyo gihe litiro ya lisansi yaguraga 1639 y'amafaranga y'u Rwanda naho iya mazuti ikagura 1492 Minisitiri w'ubucuruzi n'inganda avuga ko izamuka muri peterori rijyana n'izamuka rito ry'ibiciro by'ibikomoka ku buhinzi n'ubworozi icyakora ngo ntibyagombaga guhinduka uretse ko bihuye n'igihe cy'ihinga kidahagaze neza rwabyo nibiye kugira ngo ibiciro by'ibiribwa bibe byazamuka cyangwa bitazamuka ubusanzwe nkuko tuzanga twabisobanura buryo bazamutse akantu kazamukaho nakabona kutaga gato cyane ku buryo katagombye gutera ikibazo muri transport cyangwa se mu gutunganya ibikomoka ku nzi n'ubworozi hari n'impamvu ujya tuvuga yuko petroli mu guhinduka kwayo ihindukana cyane gato n'ibikomoka ku buhinzi n'ubworozi nuko gusa ubu ngubu turi mu bihe nyine by'izuba ibihe bitandukanye ariko ubusanzwe nta cyagombaga guhinduka tunazanga kugira ngo nyine tunaganirize abari mu bucuruzi butandukanye mu matwara ibintu n'abantu abantu babivuze hatazagira uwumva ko hazamutseho 10% kuri mazutu nayo ikoreshwa cyane na muri transport y'ibiribwa ngo nayo yumve ko azazamura angana gutyo kuko hatubwaga kuri rito ntabwo zimo tuvuga kuri fuso rero nta cyagombaga guhinduka mu kuzamuka n'iminazamuka nuko tukiri muri bya bihe tutangiye guhinga ubu ngubu bizagabanuka tumaze kweza kugira ngo byishye ku masoko ariko kubera numvikana n'ubundi hari n'ibyo dukura hanze kugira ngo byugane ibyo mu gihugu rero ingamba nizaze n'ubundi no kuzamura ibyo dukorera mu gihugu cyane no kureba uburyo twahahira ahantu hataduhenze nyuma y'izamuka ry'ibiciro rero by'ibikomoka kuri peteroli guverinoma y'u Rwanda yashyiraho n'ingamba nshya zigendanye n'ubwikorezi rusange by'umwihariko aho yashyizeho yuko harimo na gahunda yuko abantu bafite imodoka ku giti cyabo bagiye kubaha aho bazajya baziparika hanyuma nabo bakagira uruhare mu gutwara abagenzi ni byasobanuwe na minisitiri w'ibikorwa remezo Dr. Jimmy Gasore ubwo yabibwiraga televiziyo y'igihugu kuko murabizi dufite ikibazo cy'abantu bari kumara umwanya muremure cyane ku mirongo dufite ikibazo cy'abantu bari kunyagirirwa ku muhanda niyo mpamvu twavuze ngo dufate uburyo bwihariye bwo gukora butandukanye n'ubusanzwe kubera ko turi no mu bihe bidasanzwe mu izo ngamba z'agateganyo rero ni ingamba eshanu ngiye kuzibasomera ingamba ya mbere ni ukwifashisha bisi zikodeshwa zikunganira bisi zisanzwe zitwara abagenzi izi ni za bisi zakodeshwaga n'abantu bajya gutembera bajya mu bukerarugendo turimo turaganira nabo ngo mu gihe izo bisi zidafite akazi zize zijya muri gare zitwara abantu ikindi ni ugukorana n'abasanzwe batwara abagenzi aba basanzwe bafite isoko cyangwa se uburenganzira kugira ngo tubongerere ubushobozi mu buryo bw'amafaranga hari igihe usanga nabo bibagora imodoka zikaba ziri muri garaje zarabuze uko zikoreshwa cyangwa badafite n'amafaranga ahagije ngo bakore iyo nayo ni ingamba twafasha ngo nka leta dufatanye nabo turebe ko ibyo bibazo byakemuka bisi zose ziri mu gihugu zikaza zigatwara abantu icya gatatu ni ukwifashisha bisi ziri mu byerekezo bidafite abagenzi zigakoreshwa hari abagenzi benshi mu masaha amwe n'amwe ni kwa kundi washoboraga gusanga bisi zijya wenda nk'ikabuga zabuza abagenzi ziraparitse bisi zijya ku wundi murongo byegeranye hari abantu babuze bisi kubera ko ariko twakoraga ubwo rero twaganiriye turavuga ngo niba bisi ihari n'abagenzi bahari ko kitabatwara niyo yaba yari kujya mu ntara yabuze abantu ikaza igatwara abari ku murongo mu mujyi cyane cyane amasaha ya mu gitondo n'amasaha ya nimugoroba ya masaha abantu bari benshi ikindi hari imodoka zisanzwe zikora mu buryo busa n'ubutemewe neza ni imodoka ntoya z'imyanya irindwi amavatiri amapicnic usanga agira uruhande rwa gare agacunga yabona abagenzi akabatwara nabwo twavuze ngo bariya abantu ni abantu bafite ubushake bwo gufasha mu gutwara abagenzi aho kugira ngo tubakumire
ahubwo tuvuge ngo umuntu wese ufite imodoka y'imyanya irindwi nk'iriya akaba yifuza gutwara abagenzi turabashyiriraho parikingi zihariye tubandike tubashyireho n'ikimenyetso cyoroshye n'inkurupapuro washyira ku kirahure kugira bamenye ko bari mu kazi ikindi kubera ko ari ingamba z'agateganyo nta kiguzi gishyirwaho mu kwiyandikisha nta n'imisoro bazakwa ahubwo no kugira ngo bunganire dufatanye tuvanye abanyarwanda ku muhanda tuvanye abanyarwanda bari stranded muri gare nubwo bizakorwa gutyo ariko tuzakomeza twubahiriza amategeko asanzwe atugenga mu muhanda ku buryo hatazaho umuvundo tukiri mu makuru ajyanye n'ubucuruzi muri iki gihe kizamuka ry'ibiciro ry'ibiribwa hari abahinzi binubira ko umusaruro wabo bagurisha ku giciro gito nyamara bo bajya ku isoko kugura ibiribwa bakabigura ku mafaranga bita menshi cyane ngo ibingibi rero ngo nibyo bikomeje kubatura mu nzara David nzabonima ibitebite ibiciro by'ibiribwa ku isoko biravugisha abaturage mu nguni zose z'igihugu iyo bigeze ku bahinzi birushaho kuba bibi dore nk'ababivugira ko bashaje imbura gihe kubwo kubura ubushobozi bwo guhaha ibyo bari barahinze niyo mpamvu ubona abantu bashaje tudashaje ni ukuri kw'imana pe kubera inzara nk'umwana nk'umuntu ufite imyaka 30 urabona afite imyaka 60 kandi ari umwana w'ejo bundi numva se bidakabije koko none se nureba uko dusigaye dusa wazengurukije kamera mu isoko kuraza kubibona abantu babaye iminanu abari abasore barashaje kubera byo kurya intandaro y'iki kibazo ngo ni uko uyu musaruro wabo weze bawugurisha ku giciro gito nyamara bo bajya guhaha bagasanga bihenze ko twebwe nk'abaturage niyo ubyejeje ubikeneyeho udufaranga uraza bakaguhenda wazasubira kubigura kibazo kikavuka ubuse 2500 umuntu azabihaha ntago bizakura nta kintu ubona uhitamo kugura umushomba w'ibijumba ukajya ibijumba byonyine kuri iyi ngingo minisiteri ishinzwe ubucuruzi n'inganda iremeza ko ibiciro by'ibicuruzwa byongererwa agaciro mu nganda bigoye kwegerezwa ibihabwa abahinzi ariko ngo hakozwe amavugurura ashyiraho ibiciro bihagarika uburyo bwo kumvikana ku giciro ibyo ngo nibyo byatumaga abahinzi n'abaguzi bahendwa dr alexis kabayiza ni umujyanama mukuru muri minisiteri y'ubucuruzi n'inganda dusanzwe twicara hasi tugakora umwitozo wo gushaka kuri buri cyiciro cy'ihinga ibyagiyemo nk'igishoro ku muhinzi noneho minisiteri ikabona gutangaza iki igiciro kitagomba kugibwa munsi ku muhinzi urebe byaranahindutse nacyo cyanadufashije abantu kure kuba bumva kera mu bihembwe by'ihinga byabanje n'imyaka yabanjirije ukuyemo iki gihembwe cya nyuma cya B twajyaga dutangaza iki giciro kidakwiriye kugibwa munsi ku muhinzi impamvu twabikoraga gutyo icyo gihe twaporotejaga cyangwa se twarindaga ko umuhinzi nawe abantu bamuha igiciro kiri munsi kuko nawe ibyo ashyira mu murima biba byamuhenze kandi bihinduka buri munsi ni nayo mpamvu uwo mwitozo utazanavaho yenda vuba kuzageza ikindi gihe tubona ibintu bihindutse ariko ubundi tuba tugira ngo umuntu wagiye guhinga nawe agire icyo akuramo yungutse ndetse tunamuhe iyo motivasiyo cyangwa se tumufashe kugira ngo yumve akwiriye kuba afite imbaraga zisubira kongera guhinga noneho rero ubu ngubu cyahindutse ni uko tuzwe dushyiraho none igiciro fix dukubwiye igiciro ntabwo ari ikigibwa munsi kubera ko ibyo byateraga icya kindi natangiye mvuga kijyanye n'abantu kwisha ku makuru bakongera igiciro mu buryo bwa hato na hato byatumaga abantu basubira inyuma bakongera agakora nk'ibyo bita iciririkanya noneho cya giciro twavuze ngo umuhinzi adakwiriye kuba ahabwa kujya munsi bo bakanongeraho ukazasanga noneho bya bindi twashaga n'ubundi bigeze ku isoko bihenze kenshi bikunze kubaho nko ku muceri umuntu akavuga ati ngiye umuceri bampaye kuri aya ngaya yenda ugasanga ati bampaye umuceri udatonoye nko kuri 400 tuvuge 50 atari ko nanjye ngiye ku isoko umuceri ngugura ku giciro cyo hejuru ntekereza ko hari amakuru wenda baba badafite dukunze kugira dusobanura kuko n'ikiro abatanze cy'umuceri udatonoye ntabwo aricyo kivamo ikiro cy'umuceri utonoye kuko ikiro cy'umuceri utonoye gikenera ibirenze ikiro kimwe cy'umuceri udatonoye ntibyumvikane rero ko wenda n'imibare batakoze neza ngo abyumve abayatanze abayahawe amafaranga arenze 450 ku kiro kugira ngo yumve ko ikiro gitonoye nacyo kiboneka ikindi ni uko gutonora umuceri hari izindi kosite zijyaho cyangwa ikindi kiguzi kuko imashini bari bwatse iri gukoresha amashanyarazi icya bwa bwikorezi butwara wa muceri ugera ku ruganda ndetse no kuva ku ruganda tunagaruka ku isoko hari ibindi byiyongeraho ibyo rero niyo yo ba myitozo twe dukora tukanabafasha kuri buri cyiciro cy'isarura kugira ngo tubumvikanishe navuga ngo duhagarare nko hagati
tuvuge ngo wowe dore ibyo washoye nibi ntibakwiriye kuguha amafaranga ngo hindwe kuko kugira ngo wunguke niko yongera hwaya tukabyumvikanaho nawe uri buje kongera agaciro iki gihingwa ntigikwiriye kuba bundi kiri bugire ku isoko ngo kirinzarenga yangaye kobera ko ibijyamo hagati twese turabizi twabibaze waruhari uyarahari tukajya hagati tukareba gusi ministeri ivuga ko hari ubwo ibiciro byabo bishobora guhindurwa n'imiterere y'isoko ariko ngo mu gihe byagenda bityo ngo ubugenzuzi bwabo bwaba bworoshye ku buryo abacuruzi bahenda abaturage bagamije inyungu z'umurengera baburaho bahera David Nzabarima TV 10 eka tuve mu bukungu twerekeze mu bijyanye n'isuku n'isukuraho hari abaturage bo mu karere ka Nyamagabe batabaza ikigo asaka ngo kibaringanure kubwa abakozi bayo bavuga ko babazaniye inyemeza bwishyu idahura n'ingano y'amazi bakoresheje muri za mubazi zabo ibi ngibi turabikusanijwa na President Eugene Nzabima icyatunguye abaturage bo mu mirenge ya Gasaka na Cyanika mu karere ka Nyamagabe nuko ngo buri kwezi bazanirwaga impapuro zigaragaza amafaranga y'amazi bagombaga kwishyura bazizaniwe n'umukozi wa WASAC bagahita bishyura nyuma baza kubona mu kwezi kwa munani bazaniwe izindi mpapuro zigaragaza amafaranga menshi batishyuye kandi bo bari bazi ko nta myenda barimo kibazo dufitanye na WASAC kuva igihe cyose baza bakaturorova bakaduha fagitire tukishyura neza tukabona message ko twishyuye agasigara ari zero ubwo baje bati mufite ideni kuri wasake mutigeze mwishyura bampaye fagitire ¥339 n'amafaranga 28 hafi aho ubundi ntago ninajyaga nishyura amafaranga arenze ¥3000 ukwezi nuko akenda hariho metero kibye 377 ariko ikintu cyantangaje muri sisitemi umuroroveri we yanditse 98 metero kibye 98 kandi kuri fagitire hariho 377 ni ukuvuga ngo ibyo yandikaga kuri fagitire si byo byandikaga muri sisitemi tukumva ari ikibazo kidukomereye ntabwo ari yari menshi basaramo atari menshi ubu ngubu aba baturage bavuga ko aya mafaranga ari menshi cyane kandi ko batazi n'uburyo bayagejejemo ngo kuko bishyuriraga igihe ibyo baheraho basaba WASAC kubarenganura bagakurirwaho iyo myenda ikivuzo ni uko mwadukorera ubuvugizi mukatubariza tukajya tukishyura nk'uko twari dutuye twishyura ukwezi kwasha tukishyura kuko n'ubundi iyo wabagura imideni agashyira amezi abiri n'umuroroveri yazanaga n'umutekinisi agahita afunga ayo mazi ayisaba ko aya mafaranga yareba uburyo aho iyakura ntiyakure mu bakiriye umuroroveri wakoze amakosa kuko baranyibwiriye ngo nawe arimo arabiryozwa kuko ngo bahise banamwirukana tukabanyiriza babirebe neza twumvikaneho ku byakagenda ariko ni menshi umuyobozi w'ikigo gishinzwe amazi isuku n'isukura WASAC mu karere ka Nyamagabe Mudacumura Emmanuel avuga ko impamvu abaturage bashobora kuba bafite imyenda myinshi ugereranyije n'iyo bari bazi biterwa n'amakosa aba yaturutse kwa mubariye ndetse na ubwe ngo kuko hari n'abaturage bumvikana nabo mu bakozi bababarira bakabandikira make nyuma hazakorwa isuzumwa bagasanga imibare iri kuri fagitire ntihura n'iri muri konteri gusa ngo abaturage bakwegera WASAC hagasuzumwa ikibazo cyabo iyo abonye bidahura n'ibiri mu mashini cyangwa n'ibyo yemera biri muri konteri ye arazo tukamufasha rwose nta kibazo rero hari igihe n'umurezi arashobora kwibeshya akajya nk'umukiriya index nkeya umukiriya abona yishyura fagitire ntoya atingiza imana kandi ntamenye ko konteri nayo irimo ibara hazaza rero icyo bita konteri verification bashyiramo ibyo byakagombye kujyamo ugasanga fagitire ibaye ndende ubwo nicyo kibazo gishobora kuvuka nanone ariko hari igihe no ku bufatanye n'umureveri n'umukiriya hari igihe bumvikana akajya mu indekisi nkeya bikunze kubaho rwose umukiriya kandi akishima uyu muyobozi akomeza asaba abaturage kujya bareba niba ibyo bandikiwe ku mpapuro zerekana umwenda ugomba kwishyurwa bihura n'ibiri muri konteri basanga bidahura bakihutira kubikosoza aho kugira ngo agwe mu ikosa ahubwo urumva nawe hari igihe aryishyira mu cyo ni kimwe aramutse ataryishyizemo rero ubundi mu minsi itarenze 8 yakagombye kuvuga ati fagitire mwampaye ntago bihura n'ibiri muri konteri tukabikosora inama nabagira ni ukujya baverifiya ntibamuhe fagitire gusa ngo aterere iyo ngiyo akenshi ntibanareba ngo yakagombye kujya bareba rero bakabanza bakanaverifiya
Z'abaturage bo mu murenge wa Cyanika na Gasaka gusa bagaragaza iki kibazo cyo kwishyuzwa n'abasaka amafaranga menshi ugereranyije nayo bagombaga kwishyura, kuko bavuga ko ngo iyo bari kujya kubaza iki kibazo ku biro bya Wasaka Nyamagabe bahahurira n'abaturage baturutse mu mirenge itandukanye, bo bakabona ko ari ikibazo cyaba cyarabaye muri sisiteme ya Wasake ikababarira amafaranga atariyo. Aba bose icyo basaba ni uko byasuzumanwa ubushishozi bagakurirwaho iyo myenda. Prince Theogene Nzabihimana, Radio TV 10, Nyamagabe mu ntara y'Amajyepfo. Amakuru ya TV 10 ukomeje gukurikira uri kugezwaho nanjye ku bw'Imana Vedaste. Twerekeje mu makuru ajyanye n'ubuzima, aho bamwe mu bagana bitaro bya Butaro biherereye mu karere ka Burera bavuga ko bafite icyizere cy'uko serivisi bahabwaga zicagase zigiye kunoga bitewe n'uko ibitaro byashyizwe ku rundi rwego. Si ibitaro byashyizwe ku ruhe rwego, reka tubaze Ndahayo Emmanuel. Aho baturage babwira Radio Disney TV 10 nyuma yo kwibitaro bya Butaro bimaze kumenyekana cyane mu Rwanda kubera umwihariko wabyo kuvura kanseri bishyizwe ku rwego rwa kabiri rw'ibitaro bya kaminuza ku mugaragaro, ni ukuvuga ko bigiye kujya bikora ubushakashatsi ku ndwara ya kanseri. Bamwe mu basanzwe bagana ibi bitaro kimwe n'ababituriye bavuga ko bishimiye uku kuzamuka, kuko ngo bizakemura ikibazo cy'abaganga bake cyakundaga kugaragara. Banatwimuriye muri iryo vuriro bubatse, ni heza cyane, hari n'isuku rwose, hari ibikorwa byiza cyane. Nanjye bamuye transfer ibone narabuze amafaranga kujyana i Kigali muri CHK. Abaganga bo ni bakeya, hari igihe nk'ubuna nijoro ushate n'umuganga ari umwe uri gukora kababura n'umuganga. Batwitagaho nta baturangaranaga, ariko kubwo hari hari abavuzi bakeya wageraga hano mu gitondo ukabona serivisi yawe saa munani. Urabona umuntu w'umurwayi urembye kugira ngo amugereho saa munani, n'uwo gupfa aba yatuvuyemo. Ariko twishimiye kuko bongeyeho ubundi bushobozi bw'abarafasha abandi bayobozi bari bahari. Uyu mwari muto w'abaganga kandi unashimangirwa na Leta na Colonel Dr Emmanuel Kayitari uyobora ibitaro bya Butaro, uvuga ko ari imbogamizi igaragara kandi bikagira ingaruka zikomeye ku baganga kuko bakora bataruhuga. Niho leadership ibera nyine kugira ngo igerageze rebe wa murwayi atahungabanira, ahubwo bigira ingaruka ku baganga kuko baba babaye bake, niba ngo bakora kenshi bagakora amasaha arenze bigashobora gutuma byagira n'ingaruka ku buzima bwe mu buryo bwo mu bwonko, mental health zishobora kuzamo kubera nyine akazi kabarenze, ariko hashakwa n'indi miti. Avuga kuri iki kibazo cy'umubare udahagije w'abaganga muri ibi bitaro bya Butaro, Minisitiri w'Ubuzima Dr Sabin Nsanzimana yavuze ko kizwi kandi ngo si umwihariko w'ibitaro cyangwa u Rwanda gusa, ariko ngo kiri kuvugutirwa umuti. Ikibazo cy'abaganga muri make ni ikibazo kituzi kandi turi gukoraho cyane, haba kugira umubare uhagije. Uvuga abaganga buriya barimo ibyiciro byinshi, hari inzobere, hari ariko n'ababafasha, hari abaforomo n'ababyaza ndetse n'abakora muri za laboratwari n'ahandi. Mu Rwanda rero kimwe n'ibindi bihugu kuri uyu mugabane ntabwo dufite abaganga bahagije, ariko noneho no kuba twabahugura ku rwego rwo hejuru cyane bakabasha no kumenya n'izo ndwara twakoherezaga abantu ahandi, ni ibintu bibiri dukomatanyije muri Minisiteri y'Ubuzima ndetse no kuri rwego rwa guverinoma muri rusange. Ni ikintu cyashyizwemo imbaraga muri iyi minsi, muzagenda mubibona, haba kubigisha ariko noneho n'imibereho yabo. Kwagura ibitaro bya Butaro bikava ku rwego rw'ibitaro by'akarere bikajya ku rwego rwa kabiri rw'ibitaro bya kaminuza bijyana no kubyongerera ubushobozi, aho zimwe muri serivisi zasabaga kohereza abarwayi i Kigali zigiye kujya zitangirwa kuri ibi bitaro, nko kwita ku ndembe zakeneraga imashini zitari zifitwe n'ibi bitaro, kuvura indwara z'uruhu, izo mu kanwa no mu mihogo, indwara z'amenyo no gukora ubushakashatsi kuri kanseri. Emmanuel Ndahayo, TV 10, mu karere ka Burera. Amakuru ya TV 10 ukomeje gukurikira. Twerekeze mu ntara y'Amajyepfo mu karere ka Kamonyi, ahari abaturage bahangayikishijwe n'ibiti by'inturusu ngo biri kugenda byuma, rero bikabatera ubwoba yuko amashyamba yabo ashobora kubashiraho, bityo bikabatera igihombo. Barasaba rero inzego zishinzwe amashyamba kubikurikiranira hafi. Si izi nzego zo zibivugaho iki? Perezida Eugene Nzabahimana. Twari tuzi yuko nk'amezi atatu yashize imvura itagwa, kuko bitajyaga bikunda kubaho. Twari tuzi yuko ari izuba ryamaze igihe kirekire riva. Aba ni abaturage bo mu murenge wa Gacurabwenge mu karere ka Kamonyi bavuga ko ibiti by'inturusu mu mashyamba yabo byumye ntibamenye ikibitera. Ryo ntago kimwe cyasigayeho ryarumye rihera ku murongo mpaka rirangiye, kandi ntawe atwitsemo. Hari uburwayi bwateye bwumisha inturusu, ariko twebwe ntago turabumenya. Inturusu irwaye ihera hasi mu mizi yuma, igiti cyose kikuma ku buryo wagihita ukiranduruka ukagicanisha. Iyo ujya kubona ukabona ibiti birumye, ukabona byumye bihagaze, mbese
ubwo hanyuma ukabona nk'icyate cyose mbese kigiye kurangira wagira ngo biteye nk'ahantu ku rutare cyangwa ku mabuye y'agaciro niko navuga ku buryo birikuru. Abaturage ngo babona ibiti byuma ntibamenye impamvu ibyo babona nk'igihombo, bakifuza ko inzego zibishinzwe zabarebera ikibazo gihari kigakemurwa amashyamba yabo akongera kamera neza. Biratubangamira kuko kubera yuko iyo wari kuzasarura nk'ahantu wari kuzasarura nko kuri hegitari usanga wasaruyemo nka kimwe cya kane cyangwa cya gatanu, twegereye nk'ababishinzwe wenda nka rabu nyine yadukorera ubuvugizi hanyuma bakaduha nk'imiti ibishinzwe kuko buri kintu cyose kiba gifite imiti irwanya abasirikare bakirwanya, bakaba badusobanura niba ari indwara tukamenya n'uburyo indwara tugomba kuyirinda. Iyo zomye umuntu abahombye, urabona niba ahantu hari harimo ibiti ijana hakumamo ibiti 50 usigaranye ibindi 50, aho bitera urumva nta nyungu ibirimo nayo kuzatema ibiti ijana ntabwo uko kibitemye nyine biba bihombye. Biratubangamiye kubera ko nyine uyiteye ubu uyishaka ihitizamo ubwo burwayi ukabura ahombye. Leta nyine bure keretse dushakiye wenda izindi nturusu zitagira ubwo burwayi cyangwa se ikadushakira imiti yavura iyo ndwara, twebwe ntabwo turabimenye ibyo indwara byaza wagira ngo bararitwitse ariko ntabwo rwaritwitse n'indwara zigafata mu mizi. Umuyobozi mukuru ushinzwe amashyamba mu Rwanda Dr. Concorde Sengumuremyi avuga ko iki kibazo cyatewe n'ubwoko bw'ibiti abahinzi bateye bitihanganira izuba, gusa ngo hagiye gusuzumwa harebwe niba hari ikindi kibazo. Byumye mu gihe cy'izuba aho ibyo biri kugaragara ko biri kuma nuko n'ubundi byari byageze kuri revo bidashobora kwihanganira kugira ngo byongere bigarure ubuzima imvura iguye. Ibi biti uko biteye nabyo ni nk'ibindi binyabuzima, hari aho bigera bitewe na condition ubutaka bumeze gute, ni burebure ni bugufiya, ese izuba ribishobora kwihanganira ringana gute, n'imvura yewe ishobora kugera kuri levo aho kugira ngo bikure bizana amababi nabyo bikaraba bikuma kandi ari mu gihe cy'imvura. Ubwo rero biriya byagize biriya bibazo byahuye na kondisiyo bidashoboye mu by'ukuri kwihanganira kuko kugirana n'ubu hari ubushakashatsi turimo dukora ariko muri report twagiye tubona habe parti y'ubutaka nta bisimba cyangwa ibyonyi twagiye dusangamo, habe no kuri parti yenda y'amabe ugasanga mu by'ukuri nta ntuzi. Okay, kategori ni nyinshi yenda specific sinze aho ngaho uko hameze ariko binabaye ngombwa naho tushobora kohereza abashakashatsi bacu mu ishami ry'ubushakashatsi nabo bakaba basura abo baturage bakareba mu by'ukuri ikibazo bakaba banabagira n'inama. Ariko nanone niba ari n'inturusu nazo ziratandukanye, hari zihanganira hari n'izitihanganira. Izo nturusu zagize ikibazo nyinshi cyane ni mu bwoko bwa kiringiti cyangwa se Eucalyptus macrocalis, ntekereza ko arizo zagize ikibazo kubera yuko yenda zitabashe kwihanganira ibyo bihe bitambutse. Batugane aho bafite ibibazo, bashobora kutwandikira, bashobora kututelefona, natwe noneho tukabasura noneho tukareba ubwo butaka twabanabagira n'ubundi bwoko bw'ibiti bushobora guterwa aho hantu ku buryo bushobora kuresista cyane, ariko tunabakangurira gutera ibiti bya gakondo. Uyu muyobozi akomeza agira inama abaturage kujya bihutira kugeza ikibazo cyose babonye ku mashyamba yabo kubabishinzwe kugira ngo hasuzumwe neza aho ikibazo kiri gishakirwe umuti hakiri kare. Prince Theogene Nzabihimana, Radio TV 10, Ikamonyi mu Ntara y'Amajyepfo. Ku itariki ebyiri y'Ukwakira 2023 ni ukuvuga ku munsi w'ejo nibwo huzuye imyaka 33 Major General Fred Gisa Rwigema wayoboye ingabo za RPA ku rugamba akaza kurupfiraho amaze umunsi umwe gusa arutangije. Kuri ubu ngubu twateguye icyegeranyo kisobanura ibigwi n'amateka by'uyu mugabo. Oh,
Amateka ya Fred Gisa Rwigema atangira ku itariki ya 10 Mata mu mwaka wa 1957 ari nabwo yabonye izuba avukira muri prefecture ya Gitarama mu majyepfo y'u Rwanda ubu ni mu karere ka Kamonyi mu murenge wa Nyamiyaga amaze imyaka itatu avutse we n'ababyeyi be bahungiye muri Uganda bajya mu nkambi ya Ncungerezi mu karere ka Ankole nyuma y'ubugizi bwa nabi no kumenesha abatutsi nk'igice kimwe cy'abanyarwanda mu cy'ubutegetsi bw'icyo gihe bw'isi impinduramatwara yo muri 59 Fred Gisa Rwigema amaze kurangiza amashuri yisumbuye yigiye muri Uganda mu mwaka wa 1976 yagiye muri Tanzania yinjira mu mutwe w'inyeshyamba zari ziyobowe na Yoweri Kaguta Museveni ari nabwo yinjiraga mu gisirikare bwa mbere mu mpera z'umwaka wa 1976 Rwigema yafashe inzira yerekeza mu gihugu cya Mozambique yiyunga ku mutwe w'inyeshyamba zaharaniraga kuvana Mozambique mu maboko y'ubukoloni bw'abanyaportugal aho yamaze imyaka itatu maze mu mwaka wa 1979 aza gusubira muri Uganda ari nabwo yinjiye mu barwanyi ba Uganda National Liberation Army bafatanya n'ingabo za Tanzania gufata Kampala bahiri ku butegetsi bwa Idi Amin Dada wahise ahunga igihugu muri Mata mu mwaka wa 1979 ndetse nyuma yaho Rwigema yaje kwifatanya n'abarwanyi ba Museveni ndetse icyo gihe nibwo Rwigema yarwanye bwa mbere ari kumwe n'abaje kuba abasirikare bakuru ba FPR Inkotanyi barimo Paul Kagame James Kabarebe n'abandi baje gufatanya mu rugamba rwo kubohora u Rwanda no guhagarika genocide yakorewe abatutsi mu mwaka wa 1994 Nyuma yuko igisirikare cya Museveni gifasha ubutegetsi muri Uganda mu mwaka wa 1986 Rwigema yagizwe ministri wungirije w'ingabo akomeza no kugaragara mu bikorwa byo gutsimbura burundu abarwanyi ba leta yatsinzwe bari bagihanyanyaza mu majyaruguru ya Uganda Nyuma yuko mu mwaka wa 1945 Fred Gisa Rwigema yaramaze kuba umwe mu bayobozi bakomeye mu gisirikare ndetse icyo gihe ingabo za Museveni zari zimaze guhira ku butegetsi bwa Milton Obote Fred Gisa Rwigema yabaye umwe mu bantu batatu bahoze ari abayobozi b'inyeshyamba bashyizwe mu bayobozi bakuru b'ingabo zari ziyobowe na Museveni icyo gihe ni nabwo Fred Gisa Rwigema yambitswe ipeti rya General Major mu gihe Museveni yahawe ipeti rya Lieutenant General Tariki ya mbere ukwakira mu mwaka wa 1990 Rwigema niwe uri ku ruhembe rw'urugamba rwo kubohora u Rwanda icyo gihe yarayoboye abasirikare b'inkotanyi basaga 300,000 bari bagizwe n'abasore n'inkumi b'abanyarwanda bari bamaze igihe mu buhungiro batiye binjiriye mu majyaruguru y'u Rwanda ku munsi wakurikiyeho hari ku itariki ya kabiri ukwakira mu mwaka wa 1990 Rwigema yarasiwe ku gasozi ka Nyabwisho ngo yizi aho ni mu karere ka Nyagatare kahoze kitwa Umutara mu birometero 10 uvuye ku mupaka ugabanya Uganda ndetse n'u Rwanda icyakora icyo gihe urupfu rwe rwagizwe ibanga mu gihe kingana n'ukwezi nk'uko Tito Rutaremara umwe mu banyamuryango ba FPR Inkotanyi bari bakuru bw'urugamba rwo kubohora u Rwanda rwatangiraga abisobanura buriya yarapfuye turabihisha yango nabantu bo hanze be kubimenya nabantu zabe kubimenya ngo bita tera urumva umuntu apfuye ku munsi wa mbere cyajya gutera ikibazo birahishwa bigumaho ngaho noneho ndi burayi Perezida Kagame ntiyari perezida icyo gihe yari majoro yarambwiye ati urupfu rwa Fred Rwigema Museveni yabibwiye mu kabineti noneho bumva byasohotse barambwiye bati nyamuneka ejo urebe kubishyira mu media urupfu rwa Rwigema rwakurikiwe n'izindi mpfe ebyiri z'abari bamwungirije kuyobora urugamba aribo Major Peter Bayingana ndetse na Major Chris Bunyenyezi bishwe barashwe mu byumweru bibiri byakurikiye urupfu rwa Rwigema nyuma y'uko Fred Gisa Rwigema atabarutse yasimbuwe ku buyobozi bw'ingabo za RPA na Paul Kagame wari ufite ipeti rya Major ayobora urugamba kugeza ku ntsinzi yo kuwa kane Nyakanga mu mwaka wa 1994 ari nabwo Inkotanyi zahagarikaga genocide yakorewe abatutsi Fred Gisa Rwigema yashakanye na Jeannette Rwigema ndetse yamusigiye abana babiri aribo Ahek Gisa Rwigema ndetse na Teta Gisa Rwigema ku itariki ya mbere ukwakira mu mwaka wa 1995 nibwo umubiri wa Major General Fred Gisa Rwigema washyinguwe mu cyubahiro mu irimbi ry'intwari iherereye i Remera nyuma y'umuhango wo kumusezeraho wabereye muri Stade Amahoro ndetse kugeza ubu akaba ari mu cyiciro cy'imanzi mu bagize intwari z'u Rwanda Amakuru ya TVT nukomeje gukurikira nyuma yo gutumikira badutumye twerekeje makuru ari kuvugwa mu mikino muri studio ya kabiri nakiriye Kanyizo Hwiriwe neza. Hwiriwe neza David Aste. Mu isi y'imikino hirwe iki? Urakoze reka mu isi y'imikino duhere mu ikipe ya Rayon Sports byaragahinda muri ino weekend ndetse na kino kimwe cyatangiye nabikorera kuri Rayon Sports rizeko iri bugire mu matsinda ya CAF Confederation Cup
ntibyakunda ikurwa mu kipe ya Real Bengazi hanyuma rero nyuma y'ibyo yuko bibaye ikipe Rayon Sports basaba bajya mu karuhuko hanyuma uyu munsi ni bwongeye gusuka kuri imyitozo bitegura shampiyona kuko birumvikana niho bagomba gushyira imbaraga kugira ngo n'umwaka utaha bazareba uko bashosohora bazasohoka ariko ubu byava n'umuntu uko bitwaye muri no shampiyona n'umwaka batwaye igikombe cya shampiyona cyangwa batwaye igikombe cy'amahoro ubwo rero kubera ko bafite umukino kwa gatanu n'ikipe ya Marine mu match zabera mu karere ka Rubavu n'umukino kirarane uyu munsi nibwo basubukuye imyitozo n'imyitozo rero itakozwe na bamwe mu bakinnyi wa ekipe Rayon Sports barimo umudzamu Adolphe Hakizimana akaba arimo Aimable Nsabimana umudefanseri wayo harimo kandi Rashid Kalisa ndetse na Aruna Majaliwa bose ntabwo bakoranye ekipe na ekipe Rayon Sports imyitozo Rayon Sports yatangaje yuko kubera ikibazo cy'imvune n'uburwayi bose ngo bafite ubwo birumvikana yuko bagomba gukora imyitozo y'ino munsi y'ejo ndetse no kwa kane hanyuma kwa gatanu bagafata imodoka bajya mu karere ka Rubavu gukina n'ikipe ya Marine umukino w'ikirarano uzaba ku munsi wo kwa gatandatu Rayon Sports ibyo twatwivuzeho rero hanyuma nayo tubiveho tujye mu mukino w'amagare kuri uno munsi nibwo hatangiraga irushanwa rikomeye cyane mu gihugu cya Cameroon yitwa Grand Prix Chantal Biya mishonga rero ritegurwa cyangwa se ryitiriwe umufasha wa perezida wa Cameroon umufasha we yitwa Chantal Biya perezida witwa Paul Biya hanyuma rero uyu munsi bakinaga etape ya mbere aho abanyarwanda n'ubundi banitabiriye no competition kubijyanye n'uwo twa etape y'uno munsi rero ni umunyamaroke ni waje kuba yitwara neza akaba ari umugabo witwa Ashraf Edi Dohim akaba rero ari we waje ku mwanya wa mbere akosheje amasaha 2:33 n'amasegonda 40 hanyuma uwa kabiri yabaye Pavol Lovder ni umugabo ukina ikipe yitwa Dukla Bronski Basque akaba rero ari we wabaye kabiri mu gihe uwa gatatu yabaye umunyamaroke kwa Yasin Hamza hanyuma abanyarwanda uko bagiye bakurikirana rero waje hafi ni Mugisha Moise watwaye n'uwundi n'urushanwa muri 2022 akaba rero yaje ku mwanya 17 hanyuma uwo bita Mpuze rikaza ku mwanya 24 gusa bose muri rusange kubera ko haratambika abakinnyi bajya kuri 40 bari bafite ibihe bingana bose ni amasaha 2:33 akaba rero ari etape ya mbere tubabwiye ko ino Grand Prix Chantal Biya izasozwa ku munsi wa gatandatu ubwo igizwe n'uduce dutanu twose hanyuma tujye hanze y'u Rwanda rero ku ikipe yacu situnyezeho nuko ku munsi w'ejo bakinaga shampiyona yakinaga rero birumvikana n'ikipe bakinaga n'ikipe ya Newcastle hanyuma biza kuranya ikipe ya Chelsea ibonye insinzi y'ibitego biri ku busa ni ikipe ya Chelsea yaje kubona insinzi y'ibitego biri ku busa igitego cya Mudruk ni umusore wa sinye Chelsea muri zino ntangiro zino sezo akaba ari umusore wari utaratsindira ino kipe igitego na kimwe ariko yaje kubatsinda igitego cya mbere ku munsi w'ejo bituma ikipe ya Chelsea ibona insinzi hanyuma dukomeje tujye gusiza mu Champions League ni rya joro ry'abakunzi b'umupira w'amaguru ku isi mu rusange baba bategereje kureba amakipe bafana akaza kuba yitwara ni ishongo rikomeye cyane rero hari iburayi ribuza amakirebe hari imikino itandukanye rero iri bube duhereye ku mukino ikipe ya Manchester City n'ikipe ya Galatasaray rero sasa tu mu kanya gatoya hanyuma Copenhagen n'ikipe ya Bayern Munich baza kuba bakina nabo mu kanya gatoya hanyuma Lens Arsenal ni sasa tu nabo baza kuba bakina PSV na Sevilla bakina sasa tu hanyuma kandi ikipe ya Union Berlin ifite umukino iri gukina kano kanya n'ikipe ya Sporting Braga umukino ugeze ku munota wa 72 ikipe ya Union Berlin mu Budage imbere n'ibitego biri kuri kimwe twinjye muri studio ariko bimeze hanyuma Napoli na Real Madrid n'umukino ukomeye w'umunsi baza kuba bakinira mu gihugu cy'Ubudage cy'Ubutaliyani mu mbabarire hanyuma kandi ikipe ya Salzburg ikina n'ikipe ya Real Sociedad mu gihe kandi Benfica nayo na Inter de Milan bafite umukino ku isaha 3 nibyo twa tuvuze rero kuvuga muri sport ubwo ibindi byinshi ni mu kanya gato mu kiganiro cya Zoom Sports saa 2:00 tubaramburira amakuru menshi agiye atandukanye y'imikino ndagushimiye Kanyizo kuri aya makuru wadukusanirije y'imikino bwa yandi baraza kuyakurikira mu kanya urakoze cyane na Vidas reka dukomeze n'amakuru ari kuvugwa mu mahanga aho guverinoma ya Kenya yahagaritse ingendo za hato na hato z'abategetsi ivuga ko zigomba guhagarara inkuru kimwe n'andi ari kuvugwa mu mahanga Denis babaza impambara Guverinoma ya Kenya yategetse ko ingendo za hato na hato z'abategetsi muri icyo gihugu zihagarara ibyo ngo biri mu mugambi wo kugabanya ikiguzi kibagendaho dore ko ubukungu maze igihe butifashe neza aho muri Kenya Mu itangazo ryacicikanye ku mbuga nkoranyambaga kuri uyu wa kabiri aho muri Kenya rigaragaza ko hari ibigenderwaho ndetse byihariye mu baherekeza abayobozi bakuru b'igihugu barimo perezida vice perezida umufasha wa perezida ndetse n'abaministre mu ngendo mpuzamahanga zitandukanye bakora zimwe mu ngendo zahagaritswe kubera atari z'ingenzi harimo nk'ingendo shuri amahugurwa ibikorwa by'ubushakashatsi inama imurikagurisha ndetse n'ibindi bisa nkabyo bavuga ko ubu bikorwa byo hanze ya Kenya bemerewe kujyamo ari iby'ingenzi gusa bizajye banabyo byagaragajwe ko biri mu nyungu z'abaturage bose nabyo kandi ngo hakagenda itsinda ry'abantu batarenze batatu barimo n'ubakuri Minisiteri y'Ububanyi n'Amahanga yari yasabwe kugabanya umubare w'abaherekeza umuyobozi ugiye mu mahanga ku kigero cya 50%. Uretse ibyo kandi guverinoma ya Kenya yemeje ko ingendo bakora zitagomba kurenza iminsi 7 harimo n'iminsi yo kugenda no kugaruka. Ibyo byose ngo ni ukugira ngo abayobozi barusheho guha abaturage ibyo bakeneye nk'uko byasobanuwe n'ukuriye ibikorwa bya leta bwana Felix Koskei.
Icyo cyemezo kandi gifashwe nyuma y'igihe gito abaturage bagaragaje uburakari batewe no kuba umufasha wa Perezida Ruto yarafashe indege akajya muri Amerika. Ubwo Perezida Ruto nawe yari yitabiriye inteko rusange y'umuryango w'abibumbye, nyuma agatangaza ko yaje no gutumira umuvugabutumwa ukomeye ngo azasengere igihugu cyabo. Ibyo rero byazamuye uburakari bw'abatari bake biganjemo abari bamaze igihe mu myigaragambyo, bavuga ko igiciro cy'ubuzima gikomeje kuzamuka, banenga kandi ko imisoro yabo ikoreshwa nabi cyane mu bikorwa bitabafitiye akamaro, nyamara bo bari kwicira isazi mu maso. Tukiri ku mugabane wa Afrika, kuri wa gatatu byari biteganijwe ko Patrick Hermini utavuga rumwe n'ubutegetsi muri Seychelles yitaba urukiko ngo yiregure ku by'ubupfumu n'amaroza akurikiranwe. Uyu yari yitawe muri yombi kwa gatanu w'icyumweru gishize aho yari akurikiranweho ibikorwa by'ubupfumu. Icyakora bwana Patrick uri mu ishyaka ritavuga rumwe na leta ndetse waruherutse kuvuga ko aziyamamariza umwanya w'umukuru w'igihugu mu matora ateganijwe mwaka 2025 yahakanye ibyo ashinjwa, avuga ko ari impamvu za politike zibyihishe inyuma. Uyu yatawe muri yombi ari kumwe n'abandi banyaseychelles batandatu ndetse n'umunyatanzaniya umwe, bose bakurikiranweho gukoresha imbaraga z'umwijima. Africa News ivuga ko amakuru yamenyekanye mu mpera za Nzeri ubwo umunyatanzaniya yafatirwaga ku kibuga cy'indege cya Seychelles, icyo gihe ngo yasanganywe udupfunyika turimo ibintu bidasanzwe, ibisukika ndetse n'izindi nyandiko zitandukanye bakavuga ko ari z'umwijima. Ikindi nuko ngo nimero ya bwana Patrick bayimusanganye muri telefone, hakiyongeraho n'imigenzo mibi yari yakorewe umugore ndetse n'umusore ukiri muto mu bihe byari byabanje. Hagati w'ariko kuri uyu wa mbere yemerewe kurekurwa nyuma yo gutanga ingwate yangana na miliyoni zirenga ebyiri uyashyize amafaranga y'u Rwanda. Icyakora byose abishinja ubutegetsi buriho, akavuga ko ngo bushaka kumuca intege ngo ntaziyamamarize intebe mukuru w'igihugu. Kwambutse umugabane wa Afrika, umwana w'imyaka 14 yatawe muri yombi akurikiranwe ko kwicarasha abantu akoresheje imbunda. Kuri wa kabiri, polisi yo mu gihugu cya Thailand yavuze ko umwana yatawe muri yombi nyuma yo kujya mu iguriro rinini mu murwa mukuru Bangkok, aho yarashe umuntu umwe agahita apfa. N'amakuru kandi yaje avuguruza ayari yabanje gukwirakwira avuga ko abantu batatu aribo bahasize ubuzima. Icyakora kugeza ubu abandi bantu batandatu bakomeretse bikabije ndetse hari ubwoba ko imibare y'abapfuye ishobora kuza kwiyongera. Amashusho yakwirakwiye ku mbuga nkoranyambaga agaragaza polisi yambika amapingu umuntu wari wambaye ikabutura n'ingofero, bavuga ko akekwaho kuba ari we wakoze ibyo byaha. Ubu rero yatawe muri yombi ndetse ngo yatangiye guhatwa ibibazo kugira ngo amenyekane uwabigizemo uruhare. Niba utatangiranye natwe ngize ingingo z'ingenzi amakuru yacu yagarutseho. Twari mu Rwanda tubabwira ko ibiciro by'ibikomoka kuri peteroli byongeye kuzamuka, aho esanse yiyongereyeho amafaranga 243 kuri litiro imwe. Hari abahinzi binubira guhinga bahenzwe ariko umusaruro wabo waboneka bakabagurira ku mafaranga atabagurira n'imbuto. Abagana ibitaro bya Butaro bizeye kubona impinduka muri serivisi bahabwa gazi cagase. Naho guverinoma ya Kenya yategetse ko ingendo za hato na hato z'abategetsi muri icyo gihugu zihagarara. Bashimiye kuba mwari mukurikiye amakuru n'amakuru mwagezwagaho. Nangiye ku bw'Imana Vedaste, nshimire na ekipe ngari y'abanyamakuru n'abatekinisiye badufashe kugira ngo abagire hanoze. Mukomeze kugira ibihe byiza.